Twatangiye dukonje kandi birumvikana iyo utangiye konje kuri match nk'izingizi ngira ngo yari equipe twatsize muri championnat twagombaga ku expecting ibintu nk'abiriya reaction yayo twagombaga ku expecting ariko ngira ngo imitwe yacu ntago twibutse ko twayitsinze kugira ngo tumenye ko nayo igomba kuza iri hejuru ngira ngo rero twaje dukora amakosa confidence yari nkeya dutakaza imipira aho bitari ngombwa ndetse na game plan yacu ntago yageze ko yakagenze kuko minota ya mbere twagerageje gupressa impira tukayirekipera nibyo ariko nanoneho twamara kwitakaza ugasanga regroupement yacu ntago ibaye nziza ugasanga ama espace menshi arahari rero niho havuye nayo ma espace yabaonana no kudusimbya bitego na ba SN kubera ko pressure muri midfield ntago yari nziza ngira ngo ntago tuba turi beza cyane cyane muri midfield ndetse no ku no kugerageza kurekipera imipira ya kabiri no kuba aggressive bihagije birumvikana ariko ngira ngo twagerageje gukomeza kwihagararaho byari 3-0 byari byinshi birumvikana ariko reaction yabaye nziza tubona kimwe twarase n'ubundi buryo bwa eme ngira ngo bwashobora kuba bwatugaruye mu mukino hakiri kare ngira ngo rero ya uko twakinye second half byari byiza kurushaho twigirira icyizere kurushaho ngira ngo twari twumvise noneho ko tugomba ku kujya mu kino ndetse no kugira reaction nka ekipe nziza yamaze iminsi yitwara neza ngira ngo rero tubushobora niko no kuri igitego cya kabiri ko kuri penalty n'ibindi byashobora ko tuyibona ariko nanone ntabwo twakwibagirwa ko twakinaga na ekipe twatsinze ekipe nziza navuga ko uyu munsi yitwaye neza na manifesto uburyo yitwaye kuko ibyo yabikoze hakiri kare so ngira ngo rero turacyafite iyo homework yo gukora muri match yo kwishyura ngira ngo rero nicyo navuga kuri match ko igenze turatsinzwe n'ibyo ariko ya reaction y'abakinnyi ko yagenze ngira ngo yari nziza ijambo rimwe cyangwa sabiri ntaza kukura imita kuri rutayizamu Mugisha Didier tumaze kumubona ku magara rendezvous menshi agenda atangiza score kandi ukabona nyine yagize involvement igaragara mu mukino n'umwataka wabonye abantu menshi batabitekereza atuvuga ati turi mu bench muri Bugesera ajate ize qualité wamubonyemo ni kibona nk'umuntu anatoje national ushobora kuzafasha mu gihe kiri imbere niba nibyo wenda kongera muri Ya yeah, nta byinshi navuga gusa ni umukinnyi mwiza ufite ubushake ugishaka gukora ugishaka kwiga ufite byinshi yumva atarageraho ariko izo karite wabonye koko nk'uko azigaragaza niko nazibonye ni umukinnyi ufasha ekipe ye gukina ufasha abagenzi be gukina wizera ku giti cye mu ma situation ya one against one ashobora kwerimina abantu babiri batatu ari wenyine gutsinda ni mwiza afite gabari nziza ashobora guproteja umupira ashobora ku n'ama déplacement ye ni meza adafite umupira ngira ngo rero ni bimwe muri byinshi namuvugaho ariko ngira ngo haracyarikane kuba twamugira we n'umukinnyi ukomeye cyane aracyakeneye byinshi byo gukora aracyakeneye gukomeza kumva ndetse no gukomeza kwitwara neza birumvikana mu match uko yitwara njye niyo mpamvu abantu bamubona agomba rero kubikomerezaho ngira ngo nakomeza kwitwara neza ejo hehe hazaba ari heza cyane aramprosoma ya Migi ajyamo Esbon nawe yaje kuvamo tubwire kuri zo ramprosoma ya Migi ngira ngo nago match yamugendekeye neza kuko ntabwo twe duhagaze neza mu by'ukuri muri median niyo mpamvu ubona no kuna ama espace yarahari menshi babona n'abasabaga biboroheye ba SN basabaga biboroheye ba Ogera basabaga biboroheye ngira ngo rero partnership yabo na Zidane uyu munsi ntabwo yagenze neza ngira ngo rero iyo byanze birumvikana nta mpamvu yo kurekeramo umukinnyi byabaye nk'uko ko duhindura Hezbollah yaduhaye iyo stabilite ariko nawe mu byibuka ko match ushize atayikinnye yari afite ikibazo cy'uburwayi n'uyu munsi yaje kugira deshirir ngira ngo abona ko no mwitako yari yahaziritse so ngira ngo yatubwiye ko yumva bitakigenda biba ngombwa rero ko nabone tumusimbuza niko mwabonye tumusimbuza kuri wakoze comeback n'ibyugarutse kuri bibiri ariko wari wakiriye away goals zabaye nyinshi ku kibuga cyawe hari icyizere ku bakunzi ba polisi kuri iyi timu mu mikino ibiri ya buryo twitwaye second half n'uburyo twitwaye tumaze gutsindwa byo bitego bitatu ngira ngo biratanga icyizere isigaye gusa nuko tugomba kwikura mutwe ko twatsinzwe n'ibyo twatsinzwe tugomba kubyemera ariko nanone tu match ya kabiri iracyafunguye twagerageje gukreya uburyo bwinshi bwo gutsinda ngira ngo yashobora kuba twanarekipiye na bamwe mu bakinnyi bacu tutari dufite uyu munsi ngira ngo rero match y'ubutaha nayo izaba ari match ngira ngo ifunguye birumvikana ko tuzaba tugomba gushaka
intsinzi tugomba gushaka ibitego kuko twatsinzwe byinshi mu rugo ariko nabo turi mu bare byo twatsinzwe twe turabizi ko dushobora kuba twatsina n'ibyo bibiri hanze kandi birashoboka cyane ubikomojeho arabakinyi nka Dani Usengimana abakinyi nka Mwakiri Akizimana bamwe batabonetse uyu munsi ari n'abatari babonetse no kuri match iheruka mwakinyi ya championnat bameze bate bazagaruka ryari ya mwakiri we ino muri camp mwakiri we ino muri camp ariko yari afite umuriro nawe tugerageza kumukomeza kumusunika ariko bimenyetso yagaragazaga ndetse agiye no kwa muganga byabaye ngombwa ko basanga ko afite umuriro mwinshi afitemo na infection ngira ngo rero niyo mpamvu ataje natwe ariko yari muri camp Dani we yaravunise birumvikana ariko nawe arimo aragaruka dushobora kuzatwamura ekipe ye ihungu nawe ntabwo mwamubonye birumvikana match ubushize ngira ngo mwarabonye ko yagiye aryama kenshi cyane ntabwo yarameze neza nawe yarafite ikibazo cy'imvune ngira ngo rero ni turagerageza kubitaho bishoboka kugira ngo byibuze muri match yo kwishyura ndetse n'indi mikino tuzaye twabara ekipe